Muraho. Muraho neza. Amakuru yanyu? Ni meza yanyu. Ni meza. Tumaze gukora rero urugendo rwiza cyane rushimishije, tumaze gutembera ubusitani bwanyu, nagira ngo wibwire abadukurikira basobanure n'ibyo mukora. Murakoze cyane. Karibu mu ishore. Ishore ni izina ry'Ikinyarwanda. Haruguru tukaba twararihisemo uko tubikunda, kikaba ari kino ari ikigo cy'abakunda ubukerarugendo. Ubukerarugendo ni ukuvuga abantu bafite amatsiko bashaka kureba ikintu kibongerera mu byo basanzwe bazi. Kuri twe rero ni umuco, ubukorikori n'imibereho myiza. Nyuma twerekanye uburyo duhinga tudashyizemo amafumbire mvaruganda, tukerekana uko duhinga dukurikije ingengabihe, tukerekana ko dushobora gukora ku buryo buri gihe hari ikintu twasarura mu murima, tukaba ari nabyo duha abatugannye. Hanyuma twanaberetse iduka ryacu ryerekana ibyo ducuruza bivuye mu byo tuboha, kandi ibyo tuboha bivuye mu byo twahinze, tukanerekana uburyo bitegurwa. Twaberetse n'isomero aho umuntu aza agafata igitabo kimwereka amateka yo mu Rwanda, ariko noneho n'iyindi mico, kuko hano turi abantu dufunguye umuryango n'abandi b'imico baraza bakatwigiraho byinshi, kandi natwe tukabigiraho ibindi. Rero nk'uko mubibona yitwa Farm Stay Experience. Iyo uje utugana ukagumana natwe ijoro rimwe, amajoro menshi cyangwa se umunsi muremure, uhavana ubumenyi mu bintu byinshi dukora, ariko cyane cyane biri bishingiye ku muhinzi, ariko noneho no ku muturage, kuko twe duhiga ahubwo dukorana n'ingo icumi zitwegereye. Turiho kuko bariho bariho, turiho turi magirane, turi kumwe. Niyo mpamvu turi part of community based tourism, ubukerarugendo bushingiye ku iterambere ry'umuturage. Urakoze cyane Chantal, ubisobanuye neza cyane kandi ubisobanuye mu magambo make. Mu by'ukuri ibyo twabonye ahangaha birashimishije. Ni ikigo kinini gikubiyemo ibintu byinshi bijyanye n'umuco, ururimi, amateka, ubukorikori. Mbese birashimishije kubona umuntu nkawe afata umwanzuro wo kuvuga ati ngiye guteza imbere umuco, ururimi, amateka. Twabyishimiye cyane rero nka Muraho Rwanda ko natwe twigisha ururimi n'amateka ndetse n'umuco ahantu. Rero tukaba twifuza rwose kuzakora namwe kugira ngo tujye tuzana abakiriya bacu baze kwiga ibijyanye n'umuco, ibijyanye n'u Rwanda muri rusange. Nabonye ari heza cyane, mufite view nziza. Ndashaka kugira ngo ubwire abanyarwanda badakunda gutembera, badakunda gukora izi experience, nawe ugire icyo ubabwira. Yego, ibi bintu nabikoze nk'umunyarwanda kazi. Ndeba ukuntu umuco baravuga ngo ugiye gucika ngo ugiye kugenda, ni uko tutawufungurira umuryango. Turimo turatera imbere, ariko akenshi duhita twibagirwa ko umuco ari wo utugize, ari wo uduhagurutsa mu iterambere. Rero nino mu gushinga kino kigo ni twahurije hamwe kugira ngo abana barimo babyiruka bamenye isi nayo iterwa gute, mwayabonye itekera iterwa gute, isarurwa ryari. Ese ko tuvuga inka itanga amata, ni ikindi cyegereye ikiraro? Hari amase tuyakoresha iki? Niyo mpamvu rero ahubwo ku Banyarwanda cyane abafite imiryango ari ahantu h'inyigisho, ni ahantu hari education, kuko ubona process cyangwa uburyo uhererekane uko ibimera biterwa n'uko bisarurwa, uko tworora n'uko ibintu bivaho twabishyize bijya ahantu. Ni ikigo cyigisha ariko cyane cyane kiruhura mu mutwe. Ni byiza cyane, uraza ukiga ukaruhuka mu mutwe. Ndumva ari ibintu rwose umuntu wese yakwifuza kugira, cyangwa se ahantu hose, ahantu hantu ni ahantu umuntu yakwifuza kugira. Turahamagarira rero rwose Abanyarwanda cyane cyane, kuko ntabwo dushaka ngo abanyamahanga nibo bazajya baza bagatembera u Rwanda bakishimira ibyo dufite. Nk'aha hantu rwose kumva ngo umuntu yavuye muri Amerika cyangwa muri Canada yaje gutembera hano Abanyarwanda tutahazi, byaba bibabaje. Turashishikariza rero Abanyarwanda mwese kugira ngo mujye mutembera, muze mwiga ibijyanye n'umuco, mwiga ibijyanye n'u Rwanda, mwiga igihugu cyanyu, kugira ngo urusheho gukunda u Rwanda n'uko waba wagize amakuru menshi umenya ku bijyanye n'igihugu cyawe, ibijyanye n'u Rwanda. Chantal rero urakoze cyane, turahamagara rero rwose abantu badukurikira mwese kugira ngo muze dutembere u Rwanda, turebe amateka, tumenye umuco, twige ururimi, twige ubukorikori, twige n'ibimera. Njyewe mvuye aha ngaha nizi ibimera birenga ijana, ubwoko burenga nk'ijana, ibimera, ibyo turya ari imiti, ari indabo,
yewe birarenga mbese sinzi ko nabivuga numva nishimye cyane hakoze rero Chantal turagushimiye turabishimiye dufite n'amacumbi dushobora gutuma rwose muruhuka neza ntacyo mwatuburana nicyo tubereyeho kandi koko abanyarwanda turabashishikariza cyane kuza kureba kuva muri comfort zone niko tuvuga ariko si ukuza kwikeneza ahubwo biragukiza mu buryo bwinshi niyo mpamvu tubyita experience yanjye siyo yawe siyo ye uzaza wese azagenda avuga uko yabibonye murakoze cyane murakoze mugire umunsi mwiza ikindi na niba nuko yaduhaye na yoga twabyishimiye cyane yatwigishije yoga yadukoresheje yoga nabyo ni ibintu biruhura umutwe biruhura umubiri rwose Chantal afite ibintu byinshi cyane hano ashaka kubereka abanyarwanda abanyarwandakazi ni mu mugane ni mutugane tubatembereze tubereke u Rwanda rw'amata n'ubuki murakoze